Ibintu ankoreye we, rekera, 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 tuzamuke. Ayo kunywera nayabonye, tuzatuhakora ikindi gihe. Aha uvuze neza kabisa. Nk'uko nabikubwiraga rero, njye mujyanama mushya. Buriya se ntiwareba Gakire, wa mujyanama w'ubuhinzi? Kandi igihe nshaka ibyerekeranye n'amatungo. Waruje kundebera iki? Hari umushinga mfite. Nta kuntu twakwiyambaza abantu. Sinakuje kuzongera kujya ukingura abantu baza kundeba. Ko w'indengano. Ako Bakame, Bakame. Agaruka hano. Agaruka. Agaruka kundeba. Agaruka, agaruka, agaruka. Umva man. Umva. Si wowe wangu, manuka epfiriya rero ku kibuti. Nari nibagiwe, hari ahantu nshaka kujya, urumva? Uze kumvugira ubabwire ko ntari buze. Uraza utinze se? Wa mutipe nawe, ndi kukubwira ko ntari buze. Ntari. None wowe ngo ndaza ntinze. Kangereho ndabivuga, ntare. Mwiriwe, mwiriwe. Mwiriwe fisi. Mugisha siko nzi ko umusangana ari he? Mugisha anyuze hano mu kanya ambwira ngo hari aho agiye, ngo ntabwo uyu munsi araboneka. Ubu ntaratunanira aho tugire, tugende ku kiraro, dore amasaha yagiye. Hanze ndaje. Kiravanya. Tugende, nararangije koga. Mwiriwe kwa Gapyisi, mwiriwe. Mwiriwe. Mwiriwe Gapyi. Yego mujye. Amakuru ki se? Amakuru ni meza. Ko ndeba waheze inyuma y'urugira? Ntegereje Natali, yagiye ku rusengero rwose, ndamutegereje namubuze. Ubwo se ari buze vuba? None se nari nje kukureba ngo tujye kureba wa muntu. Wamuvuze. Uretse dutegereze Natali ave ku rusengero tuhita tugenda. Mwiriwe. Mwiriwe. Komera, komera. Nari mutegereje ngo uzane urufunguzo. Ari narusize aha ngaha igihe wari wicaye aha ngaha, ndimo ndanareba ngahita njya ku rusengero. Ni wowe warujyanye, ntabwo nigize nsigarana urufunguzo. Njyewe urufunguzo narusize aha wicaye hariya, ndimo ndanura iwawe. Narujyanye hehe? Nagiye nkinze. Mugi twigende muri gahunda yacu, nze gusanga urufunguzo yarubonye. Urumva Natali? Ibibazo, ubwo urufunguzo nimba rujyanye mu nzu. Reka twigende muri gahunda nyina Mugisha, usanga urufunguzo warubonye. Nyine ubwo rwagiye mu nzu nari. Murakomare ariko. Muraho neza. Ubwo kuri misira muraho neza Marigari. Muraho neza veterineri. Murakomeye? Turakomeye. Umwaka mushya. Twese hamwe. Mbona mumeze neza, nta kibazo. Tumeze neza, ariko reka nkuzanire n'agatebe Oya. wicare. Twihorere, ntabwo ndicara. Urihuta se? Nanze kunyura ku rugo ntabasuhuje. Ibyo mwari mukoze. Yego, none se b'abahungu amakuru yabo ko nabaheruka? Abahungu ntabwo uzi ko ari mu kiruhuko se? Bagiye gusura iwabo. Yego disi, ibyo ntabwo nari nakabyibutse. Ariko uranyibukije, nta makuru yo kwa Gapyisi? Gapyisi, Gapyisi nari mfite gahunda yo kuzajya kumusura muri iyi minsi, nkamugira inama y'ukuntu agomba gufumbira buriya butaka bwiwe. Ariko uretse ko yitwaza ngo baramurogera, njye mbona nta yindi mpamvu, ni uko adafumbira buriya butaka bwiwe. Nibyo, uzamurebe umugire inama rwose, yaratunaniye. Waya nzamushaka. Uzamushake ndetse bitari rwose. kera. Reka ngende, ngaho muramuke. Yego. Ni ahangaha. Waba wa muvuzi w'igitangaza nakubwiraga. Ariko mubwire, witonde muvandimwe, ntiwibeshye ngo uze kumwita umupfumu. Ndavuga karinde. Uvuge ko ari umuvuzi wa gakondo, kuko wibeshye bakurahira sha, icyo nzi cyo. Mwiriwe. kwa Binyavanga. Muraho neza. Mwiriwe mubyeyi. Mwebwe muri bande? Njyewe nitwa Mugisha, narinzanye umuvandimwe. Urende? Njye banyitaga Mpyisi. Biratse. Ko ufite ubwoba sha? Bitwaga Mpyisi? Katumwa. Hanyuma bambwiye ko ugomba kugenda. Murakoze mubyeyi. Hanyuma wowe uricara hano. Nta bintu by'ubwoba hano. Murakoze babyeyi. Baguhaye ikaze. Natangira utubwire. Ufite ikihe kibazo? Mfite ikibazo cy'uko bandogera mu buhinzi. Buretse. Ibyo nari nabibonye. Nari nabibonye cyane. None reba kurogera iki? Niko. Urutoki rwa umuntu waba warubonyemo? Hari umuntu nafata. Buretse. Ibyo nari nabibonye. Nabibonye. Wamufatiyemo agira ate? Yararima. Nibyo narabonaga nibyo ngibyo. Ziriya nkariza. Ziriya nkarisha. Hanyuma rero uri mwene nde? Bitwaga Mpyisi mwene Sebyatsi. Uretse Sebyatsi ukwande kwa Kavaruganda. Kavaruganda. Uzane ibintu by'ubwoba hano. Nta bwoba hano. Ukeneye umuti? Katubanza tubaze abakurikira kugira sha. Hanyuma urabanza uture. Gira vava. Nimwakire ababyeyi. Buretse. Shiramo aho ngaho turebe. Shiramo turebe. Aya bayagaye. Bayagaye gira vuba vuba. Hano nta bwoba. Kandi ugomba kwihutisha. Shiramo turebe. Kumve ko babyemera. Hanyuma hari icyo bagusaba. Baragusaba inkoko y'ibara rimwe. Nzayizana. Buretse. Kandi ko nutabyubahiriza ibyo ushaka byose bizongera bibe zero. Buretse sha. Hanyuma urabumbatira ikiganza. Shemu uyu muti funge cyane. Umuti uri gukora sha. Umuti uri gukora. Hanyuma rero iri ryinyo ubona uribona? Yego babyeyi. Ryambutse inyanja. Ni iry'inyamaswa imwe ku isi ikomeye. Izagufasha uburinzi. Yego babyeyi. Uzaryiteho. Kandi nutubahiriza ibyo bagusabye, ibyo byose bizagenda. Barakubwira ngo genda. Kurikiza amabwiriza baguhaye. Murakoze.